na manota atatu asubiza imbaraga abakinnyi bari guhatanira iki gikombe cya shampiyona na manota atatu aha imbaraga abafana ngira ngo mwabonye uburyo abafana ari benshi baje ku kibuga na manota atatu aha imbaraga komite kugira ngo ikomeze ishyiremo imbaraga kuri uru rugendo rutoroshye dusigaje nkeka ko ni narwo rugendo rukomeye dusigaje ni urugendo rw'imikino ibiri ikomeye umukino tuzakinira kwa Sunrise n'undi tuzakirira i Kigali rero ni urugendo rukomeye kuko kugeza ku munsi wa nyuma urwo rugendo ruzaba rugikomeye rero imbaraga zabonetse imbaraga zabonetse kuko gutsindwa uyu mukino cyangwa rezilita mbi zose zari kuboneka kuri uyu mukino wa hano byari guca intege izo ngeri zose nababwiye haba komite haba abafana haba n'abakinnyi muri rusange rero ibyo biradutera imbaraga zo gukomeza guhatana zo kurwana kugira ngo tugere ku munsi wa nyuma igikombe imana niba yarakiduteguriye tuzakibona ni icyumweru kigoye mugiye guteguramo ikipe ya APR Football Club mu gikombe cy'amahoro kirimo no kwitegura nyuma gato umukino wa Sunrise ntabwo umuntu yavuga ko biri gusaba imbaraga z'umurengera kurusha izo mwari musanzwe mutegura mutegura imikino isanzwe ya shampiyona nta mbaraga z'umurengera dufite abakinnyi bakomeye dufite abakinnyi bakomeye ku mpande zose yaba abasimbura yaba babanzamo yaba bari hehe dufite abakinnyi bakomeye nashimiye imana ngo nzahure na APR tujurire nifuzaga ubujurire bwanjye kuri APR APR yadutsinze igitego ku munota wa nyuma twayirushije umupira none rero imana iraduhuje muri kimwe cya kabiri n'ubujurire rero bugiye kuba ngira ngo biraza result zigaragaza tu hanyuma perezida tugarutse muri shampiyona umwaka ushize mwatwaye igikombe na APR muri shampiyona rimwe ntabwo byase nk'aho mutakazira mu mikino ya nyuma nk'itatu cyangwa ine kuri ubu noneho uyu mwaka ni kimwe mwigiyeho mwifuza ko mutazongera gukora ku mupira w'amaguru cyane mu rwanda ni umunsi ku wundi ni isomo ni ishuri twiga ngira ngo umwaka ushize hari icyo byatwigishije twatsinze amakipe akomeye yose ariko amakipe matoya dushyiramo imbaraga nkeya ntabwo navuga ngo dushyiramo imbaraga nkeya ariko ntabwo urebye igikombe twakiburiye ku makipe matoya twakiburiye kuri njye nkeka ko twakiburiye ku makipe abiri twakiburiye oya espoir byasaga naho byarangiye burya ikipe niba ikuriye imbere uyisaba ngo abandi bagutsindire bisa naho wumva ko bigoranye rero igikombe twakiburiye kuri Bugesera no kuri Etoile de l'Est tunganyiriza iwacu kuri regional aho niho twaburiye igikombe rero ibyo byose rero navuze ngo ni amasomo twiga umunsi ku wundi ayo masomo twarayize rero ngira ngo niyo ari no kudufasha muri gukomeza kwitwara neza gushyiramo imbaraga kugira ngo turebe ko byibuze amasomo hari icyo yadusigira umutoza nako perezida ntabwo bigoye kujyanira hamwe igikombe cy'amahoro ndetse n'igikombe cya shampiyona kuko umuntu yavuga ko mugiye kujya ku mukino wa APR harimo n'indi mikino ibiri y'igikombe cya shampiyona ntabwo ari imbaraga zigoye ku buryo bamwe banatekereza ko mwaba mwahitamo gukurikira igikombe cya shampiyona wenda kurusha icy'amahoro nababwiye ngo dufite squad ihagije uyu munsi hari ikipe iri gukinira i Kigali n'indi iri gukinira hano ni ikipe ikomeye uzarebe bench dufite hariya ukuntu ibikomeye ntabwo nshidikanya ko dufite abakinnyi bakomeye kuri uru mwanya rero igihe cyose bazitabazwa bose bazagaragaza icyo bashoboye ngeye kuko ntabwo badufite kandi abakinnyi dufite umwanya ku wundi barakomeye kandi biteguye gutanga ibyabo byose kugira ngo hagire icyo basegera kiyovu kuko nabo ni ishema kuri bo bari abakinnyi bose dufite bafite profile zingana kuri ya mazina aremereye nabo birifuza ko hari icyo basigira kiyovu murakoze ubutumwa ni ubuhe ku bakunzi b'ikipe ya kiyovu sport mu gihe hasigaye iyi mikino itari myinshi abakunzi ba kiyovu sport nabashimiye mbahaye mbakuriye ishapo nabakunze hari ishusho batugaragarije ubona ukuntu bari buze stade hariya hose bitanze kuva i Kigali bakagera hano ndabashimiye hasigaye rero igihe gitoya ndabasaba gukomeza gushyiramo imbaraga bakaba hafi y'ikipe yabo bakayifasha uko bashoboye intwaro rwose nazo zo kubashimisha zirahari kandi zakomeza kubikora